Daktari. Umva security twirukanse kuva mu gitondo. Cyagiye ukintu masubyibuka. Ya twirukanse anjyana epfa twiruka mu kanga gafi no kongera kuri muhazi. Mbaga ntukaze tubeshye. Ntabwo ukaze tubeshye. Ndigata kugahanga umve ni ari umunyu. Namazi no kaze. Namazi asanzwe gose. Nta numunyu uri. Eh. Mbaga ntukaze niyo mikino yatwumvikane. Ukaze dukina ku mafaranga n'uzase. Ndagakubita akagaza. Zaho kutumuzi cyane. Mwakihanganye basse. I'm going to go to the house.
Umva nyine. Ndacyarimo barabinshinja, sinzi icyo nzakora buri gihe. Ero, kanwe sibyo. Cya kintu cya mbere nyine nakubwira cyo ni ukwihangana cyane, bibaho ibyo bintu cyane mu buzima. Ni wihangana. Wowe. Nyine, icyo nshatse kuvuga, nzatrying my best nyine ndebe ko ibyo bibazo urimo abivamo. Bamubwiye shefu. Ngiye mva ntabwo nzatuza ntazi icyabaye ntibizabaho ntabwo nzatuza urumva meze nk'inama rigiri mu birura ntabwo bizashoboka rero ngiye kuba indyange yawe mu kigo nanjye Oh yeah.
bari kumushinja kare we wabora mwisha I'm going to go to the house. Hari undi muntu upfuye mani mbwira mani ureke kunyijyaho gutyo njye uri no kunera ubwo buriye